z'urukundo zabaye ubukombe habanje Romeo na Julieta, maze sinema nyarwanda ituzanira Manzi na Fabiola. Nyuma y'imyaka myinshi y'urukumbuzi, aba legende bacu Manzi na Fabiola baratugarukiye muri seri nshya ihebuje yiswe Tears of Love. Yikurikire episode ku yindi kuri channel ya YouTube Hobe TV Show. Nikagucike, kora subscribe unakandi kukayogera maze ujye umenyeshwa uko episode nshya ya Tears of Love yahigereye kuri Hobe TV Show. Ibyo bicupuri byawe rero umenye uko bigenza. Hese ego babuze ko yahuye n'ishyano di. Inzu barayimuringatanya neza burundu. Nese kuki atagiye kubareka? Ntabwo byoroshye pe. Uretse gatoya nyine ubwo nuko uzashaka umwanya umuntu akajya kumusura disa akanamuha pole. Sawa. Sheri ibyo bicupuri se ni bwoko ki? Ko nsanze uvuga ibintu by'ibicupuri. Bicupuri ni iki? Yewe sha. Cyokoze Imana yandinze abateka mutwe. Ureba mudamu bita Vestina wajya gutuhereza amavuta. Mudamu kwa Karori se? Burya rero yaje kuva i Kigali. Bajya kugura mu Bugesera. Izi bintu byamubaye. Cyagenze bite? Ubu wagiye kugura ikibanza nawe yaragiye uwo bakiguze kumbi nawe yarakigurishije. Agiye kumuha ibyangombwa. Bamuha ibyangombwa by'ibicupuri. Oh yes. Amuha ibyangombwa bya fake. Bya fake. Aribyo mwitaga ibicupuri. Nyine yarambiye ati bamuhaye ibyangombwa by'ibicupuri urumva, ariko ikiza cyabo ngabo babafashe nyine kubakoresheje impapuro mpimbano. Ubwo biraza kugenda gute? Baraza kumusubiza amafaranga ye cyangwa yari yuhombeye? None se ubwo wa mbere ko yayariye no kugurisha ikibanza mu undi yarakiguze. Ufite imitation original byararangiwe bamukubitiye mu gafuka. Baramubeshya ngo ni yahabo, kumva ubwo ngo yafashe ibyangombwa yafashe amafaranga y'abantu babiri. Kwagize ibyago bikomeye mudamu. Nibyo narindi kuvuga nyine ngo nzashaka kanya njye kumusura disi mu epole ngo yabaye nk'umusazi neza. Aracyatuzana amavuta arya? Oya sinabihagaritse se. Kuva bakimukira i Kigali narabihagaritse. Ubu urumva yaragiye yakodesha mu Bugesera, agura ikibanza cyo mu Bugesera hafi. Icyo kibanza rero yarazi kandi yagurishije inaha i Kigali. Hano urabizi ko umugabo we nyine yarari mu basirikare nyine. Nawe nibyo bari kumbwira ati umugore yasaza atafite ubwoba bw'igihe umugabo azaza. Yamubaza uko byagenze nyine kuntu bamutuguriye, ariko ngo Kigali abatubuzi bareze. Romi bakabise. Ariko bateka mitwe bashatse ibindi bintu bakora. Muri iki gihe ntabwo abantu bagishaka gukura amaboko mu mufuka, ahubwo baba bumva bagira iby'ubuntu batavunikiye. Kwitonda natwe batazaduha ibicupuri rwose. Ego ko mana ngiye bananturira. Wa mugani kugira abantu icyizere wasanga hari igihe bazaguha. Ubundi kugenda niga amenye ubwenge. Hari igihe bazaguha ibicupuri. Jobora kugenda nawe uri menge wa mugani w'abandi. None se bimeze bite? Wapi ndashaka gusohoka gatoya. Ujya hise kandi? Ngiye kuri Muvunyi. Ese Muvunyi hari gahunda mwari mufite? Amamagaye mu kanya ko nyene gatoya use ntabwo nshaka kugurobereza na muri quartier. Nta n'ikintu cyo kunywa kirahangaha. Ngiye kugu. Reka nsohoka ariko mbona n'undi mugabo wari hanze urumva ibintu byawe byo kuzajya nk'ubitutuwaye nitwanga mu rugo. Erega nyine nanjye mba gukeneye kuje mu kanya se basi reka twiyambare imyenda ya siporo tujyane muri siporo tube tunarelaxing. Ariko tunakatire tumurebe. Oya ntabwo ngiye nikunda kujya mu ngo z'abandi. Oya wewe tuva muri siporo ugashaka kugenda ugende ariko genda nyoye. Kandi nashaka kugusigara icyo uvuga. Ariko nawe urano uzangundira kugeza ryari? Niba utabishaka nta kibazo. Basta. Reka njye tugende twambara imyenda ya siporo. Tugende nyine none se ugomba.
niba ariko wabipanze. Mwaramutse. Nitwa Nkuranga. Nari mfitemo ikirego aho ngaho hari umuntu wandeze turi kuburana. Ariko last time nari nasabye yuko mwamfasha mukanyongerera igihe. Kubera ko nari ntara yaba tayari kubijyanye n'ibimenyetso ndetse n'umwavoka agombaga kumfasha. So nari mbahamagaye rero kugira ngo mumpe amakuru niba bishoboka yuko nshobora kongera n'ubundi gusaba igihe cyo kunyongerera, gusaba kunyongerera igihe nazaburanira, kubera ko n'ubundi ibimenyetso ndabifite ariko sindabona umwavoka uzamufasha mu rubanza. Oya cyari kuzarangira ejo, niyo mpamvu nanjye bahamagaye uyu munsi kandi ntabwo ndaba tayari rwose. Bari bamaye itariki 8 z'ukwa mbere. Ubwo nakongera nkandika nk'ubushize ariko nkarara mbishyize bigeze muri system. Bitarenze saa 6 za nijoro. Nta kibazo ndabikora. Binsaba kuza ngo kuri kiko nkabyizanira cyangwa nabyohereza kuri email y'urukiko. Sawa, nta kibazo, reka mbikore gutyo. Murakoze greffier. Nzamunsi mwiza nawe. Bimeze bite? Ibikize. Ibi byose so babikizemo. Ariko reka ngubwira ikintu kimwe Isabelle. Ibi bintu nibiramuka bigize ingaruka zikomeye kuri famille yacu, uzabyirengera byose. Ariko suvuga ko dushingiye ku kiko. Kubera iki wumva ko ingaruka ari nge zavukira kubera iki? Uri nyirabayazana wa byose gutinza urubanza. Urumva niba ngibi sinakagombye kuba ndimo guhamagara ngo banyongere igihe kije nzagira kuburana. Nakagombye kuba ikibazo naragikemuye. Natakaje avoka wa mbere kubera wowe. Ndongera nakaza avoka wa kabiri. Ibimenyetso ntabwo ndabona byuzuye. Ibyo byose ni ibintu ugenda ugira mu ruhare. Unjijisha uhoza hirya hino ngarura hirya. Sinabiguhaye. Ntabwo ibimenyetso nabwo nese bakubwiye yuko ngo bimeze bite. Mana yanjye. Ariko urashaka iki? Sinakugize. Mbwiza ukuri nakugize ne kuba ndi kukubaza kuntu ibintu bimeze nakugize ibimenyetso narabiguhaye. Nese nyine natindije urubanza mbishaka. Kubera iki bibazo bivuka? Ntabwo nibaza inyungu, sinibaza inyungu bifitemo. Akuse kubera iki bibazo bivuga ibintu byose abagabo mukumva ko ari ku bagore gusa. Mukabigerekera abagore. Rekeraho ngaho, rekeraho. Ndakuzi igihe maze iminsi nk'iyo akusunze niba nica unzi nkora iki? Kandi cyo mfa nawe n'umuntu wawe uzamura unakubwira ibintu watejemo impagarara warangiza ukarushumurwa ugashaka kuzamura umunwa muremure. Ariko wabaye uti bizakemuka ariko tuzi. Nese hari ubwo bakubwiye ko urubanza bagiye kuruhagarika cyangwa bakongereye hose nakagombye yakureka mubazi. Ntabwo uzi akazi kanjye. Business zanjye ntabwo uzizi. Ariko si ubu ngiye ubona norohewe. Sinyafata igihe nkajya gukorera mu mahanga nkazigusigamo. Uyu wakazi tugira. Tumaze gutakaza abakiriya bangana bate? Amasoko amaze kuncika ngana ati. Ariko si kubera icyo uri kumubwira gutya ko. Ngiye n'uruhe ruhare nagize. Umwavoka wawe yaragutenga. Cyokora mama bebe. Ibyangombwa washakaga ibimenyetso narabiguhaye. Nese niriye gusa none ndi kubarwa. Oh my God. Ibi papuro nandika nakagombye kuba
ndimo kudiringa feri z'akazi ninjiza nk'abandi bagabo ariko njye kuri mashini kwirwa nandika ibintu ariko buretse ariko se kubera icyo ukomeza kumbwira gutuma namutuza none sura kandi ni iki none se muziki urashaka iki none se kuba mukurikiye ni reka nigere muri dushe nigere mu kazi sibyo akore twabiganira ukareka gukomeza kugira uburanga ntabwo mfite umwanya wo kubiganiraho Anye mwana ubwo nturushye koko warekeye aho urabona nabura amariki mwana nawe ugenda mu murima ukagenda ugahera ndiko se wowe umva nkubwire nibajije kuri Vumiriye nibaza kuri uriya mwavoka Steven buriya Steven we kuki ataza ngo byibuza turema agatima iki nicyo kimvanye mu rugo kimbuza amahoro ngo usanga aho uri guhinga ako umusukora ibyo Steven ari hehe umuntu utarigeze agaruka kureba uko tumeze gusa wamuga ibintu noneho ndumva nanjye byangejeje kure byanyobeye reba ikintu gitumye ntaryama nkamanuka nkaza kukureba yewe Steven nawe yaradutereranye biragaragara se abikora koko ariko Imana yaratwibagiwe ubu se yaratwibagiwe reka nze kubwire mama ngiyewe nanga iyo utangiye kuvuga ngo Imana yaratwibagiwe none se nkubwire gute ntukajye ugera kure ngo ugere naho uvuga Imana yishyire ku ruhande nta mubyeyi utererana abana be turi abana b'Imana ntabwo Imana yadutererana ahubwo dushaka iki dushaka umuti w'ikibazo dufite ye rwose maze kwiheba singiye kukubeshya n'umuntu twari dufite avuga Steven reba igihe cyose gishize twarategereje ngo umuntu azaza rikata mbese niye nakwiheba rwose nta nomero ugira nigira he ntayo nayikura he ahubwo ntayo ugira nta nimero ye ngira ku Mana harya buriya Steven nta gihe yigeze wenda ahamagara mu baturanyi ngo tubabaze ese ubwo wenda yarabahamagaye kera baba bagifitemo nomero ye ese banamenya ari iyihe tuzi kubaza Karori se uzi kumubaza se turamubwira ngo arebe wenda mu matari cyangaye ukwezi kuye ariko Mana reka mubwire mama nubwo uri kuvuga ngo kwiheba nibi narihebye pe singiye kukubeshya ndibaza Steven n'ibingibi dushwashwanya ngo wenda ngo twabaza Karori umuturanye ko igihe yamuhamagariye hari igihe yigeza adushaka kuri nomero ye ya Karori aratubwira ariko nkanibaza kuko uramwova avoka nawe araturiye ese nawe abaye nk'abandi bose ese wenda tureke umwavoka Vumiriye we niba agihumeka niba akiriho ntiyajya no gutira telefone agahamagara abaturanyi ubu se ubwenge bwe bwaba bwaribagiwe bukibagirwa inomero y'umuturanyi koko icyo kintu nicyo ariko Vumira ashobora kuba ari mu byago none se igihe cyose cyashira ataraguhamagara azi ukuntu umeze ukuntu uhangayika Vumira nawe ari mu byago kuko ntabwo yakora ibyo gusa nimero ya Karori arayizi nimero y'uwo mukecuru hirya hari arayizi n'abagenzi be bangana burungano rwe ntabwo yabura n'umwe afite iyi nimero rero ntabwo ari ukwanga kuduhamagara kuko nawe ntabwo ari umwana muto cyane kuburyo ataduha amakuru uyu mwana ariho koko uyu mwana byagenze biti ariko Mana wanyigaragarije koko ikibazo duhora twibaza Imana yatwiyeretse yaduhaye igisubizo igihe twasengeye
mana ko nkwambaza amanywa na nijoro, ko nkwambaza nicuye, ko nkwambaza mu gitondo mbyuse, ko nkwambaza mu burwayi bwanjye, ko nakwambaje mu bihe byiza, mu bihe bibi byanjye, kuko mana wanyumvishe. Oya Imana nitwumve pe, nitwumve ngaho tugende rero. Umva rero nkubwire, banza ujye gushaka hariya akadegete cyangwa agatoki uzane dutaye. Genda ngire vuba vuba. Mwibonye wowe? Biteze. Sawa. Meze neza. Uzindukiye se n'amahoro? Nta mahoro nayo. Bimeze bite? Muranga ari he? Ntabwo. Akimana ishimwe. Isabelle. Hari inkuru iri gucaracara hanze aha. Itari nziza. Kandi kuri wowe. Iyihe se kandi? Hanze aha hari inkuru y'uko Vumiriya yabyaye, yewe n'ibitaro yabyariyemo birahari. Namaze kubimenya ndetse n'umuganga wamubyaje, yewe n'uwamuherekeje kwa muganga, amakuru yose y'uko Vumiriya yabyaye arahari. Umuyobozi, ibyo bintu ni ukubeshya n'ubuhakanyi. Ngo iki? Ibyo bintu ni ibinyoma. Gute Vumiriya hagaragara umuganga wamubyaje? Gute Vumiriya yagaragaza ibimenyetso by'uko yabyaye kandi nzi neza ko umwana ari uwanjye? Ntabwo bishoboka, kubera ko byanze bikunze Vumiriya yatanze ruswa. Yatanze ruswa kuko ntabwo ibyo bintu bishoboka. Kuza rero umbwira ngo amakuru ngo bishobora kungiraho ibinuza, kubera iki wumva ko ari njye bishobora kugiraho ingaruka bitaba kuri Vumiriya? Njyewe ndi wo kubeshya. Mbabarira umbwire, uwo muganga wabibwiwe n'iki? Byaturutse hehe? Uwo muganga ari hehe? Isabelle, ko aya makuru yizewe? Yizewe hehe se? Wabikuye he? Ibyo bintu byavuye he? Isabelle, hari umuganga watinyuka kubeshya cyangwa hari ivuriro ryatinyuka gutanga amakuru atariyo? Kubera iki se? Erega ruswa ziratangwa. Vumiriya barababwiye guhera ku itariki ya mbere ngo Vumiriya afite umuntu umuri inyuma uri hejuru y'ibi bintu. Kubera iki se amafaranga atatanga? Mbanza umbwire nindi uwo muntu wamenye ko Vumiriya yavuriye kwa muganga cyangwa muje n'uwo muganga, byanze bikunze uwo muganga afite umuntu umuri inyuma. Ninde? Isabelle, Vumiriya atanga ruswa afite inyungu ki? Biba yatari byo. Erega Vumiriya narababwiye ngo afite ihungabana. Rirahungabana rishobora gutuma akora ibintu, cyangwa se mo kimwe n'ubundi afite undi muntu muri imbere ushaka gusenya umuryango wanjye. Kandi buri munsi ibi bintu mpora mbibabwira. Ahubwo muraza muntura ibibazo ngo sinze ngo Vumiriya ngo sinze ngo biki. Njyewe nzajya mpora nikorera ibibazo bya Vumiriya. Icyo nzi cyo nukunzi ko ari ibinyoma. Urumva aho yabyare Vumiriya yabyaye uwo muganga. Isabelle, ibi bintu bishobora kugushyira mu kaga. Ariko kubera iki uri kumbwira ngo ngiye kuki bitaba Vumiriya? Ni ikihe gihamya cy'uko ufite ubugihamya cy'uko ari ibyo Vumiriya ari kukubwira ari ukuri? Ni ikihe gihamya? Kuba mwaragiye mukabonana, none se ubu ngubu nje ukama amafaranga sinakugerekaho kese? Amafaranga ndi Jewe ndashaka kumenya muyobozi, mbabarira umbwiza ukuri, ninde muntu wagiye kwa muganga wakurikiranye iyo kese? Banzo ntega amatwi nyumve neza. Isabelle, ngiyewe narabyumvise, ndangije njya kureba koko uwo muganga ko hari ndetse n'iryo vuro ko rihari, nsanga amakuru ni mama. Yari yabiteguye nyine. Isabelle, Mbega ni wowe waranje kubona iki kimenyetso se koko ko ari ukuri cyangwa hari undi muntu birinyo? ubundi ivuriro abaganga amakuru batanga uburyo abayizewe. Nyamara hariho abahemuka. Ntabwo ujya wumva se ibintu bajya bakorera kwa muganga. Ahubwo wowe ngiyewe nyihuriza n'uwo muganga. Ngo muza n'uwo muganga. Hanyuma nushaka tujyane ngiye ngira ibibazo mwibariza. Ngiyewe ngira ibibazo mwibariza kandi nzi ko mu maso yawe uri buhita ubona ukuri. Ubu ndabizi nta wundi muntu yaba ari wowe yaba Vumiriya yaba na Steven. Ubu nimwe mu birimo. Rero mva nkubwire, iyi nkuru sibyo, iki kintu kirimo kirakurikiranwa na Steven, nabyo ntacyo urakoze no kubimbwa. Ntawe narimbizi. Reka n'umunyamategeko we. Birakurikiranwa na Steven kandi ibyo byose ntabwo yaba bari kubeshya. Ntibishoboka. Ariko
muyobo wambabare ugahumuka mu maso ukareba isi ya none aho igeze. Amafaranga nta kintu adakora, kandi byanze bikunze inyuma y'ibi bintu hari umuntu. Buri munsi iki kintu ndakivuga ariko ntabwo mujya mu nyuma. Icyo muzi ni ukuhora munshinza gusa. Nabyerekana aho yabyariye nanjye mbyerekana, noneho tuzareba igihe. Niba nawe aramubyaje ngo nanjye akambyaza, bwo byanze bikunze ari aho umwana umwe yagiye. Isabelle, Steven niwe uri inyuma y'ibi bintu, kandi noneho ikiyongereyeho n'umuganga wabyaje Vumiriya yemere Steven ko azatanga ubuhamya mu kubyara kwande kwa Vumiriya. Yes. Nibyo nyine ntacyo ngewe ibintwaye. Nanjye nzazana uwanjye nawe tanga ubuhamya. Uzazana ngewe muganga wambyaje, none se ntahari. Vumiriya azazana uwenyine, nanjye nzana uwanjye. Hari ikibazo se? Isabelle, ibintu bibaye uko byara wazisanga ahantu mu buzima bwawe. Kuko ubirikira uko ukomeza umuhatiriza umbwira ko wumva ko ari ikinyoma. Kuki utabibwira Vumiriya ibyo nabyo? Erega buriya baburana ari babiri, umwe aba yigiza nkana. Nyine nanjye mfite umuganga wanjye. Kuki se wumva ko ari njye atabavumiriye? Ariko se kubera iki mumera gutyo? Wirirwe nigendere. Mwanga kumva nta nubwo yanze. Okay, njye nta kibazo nabyemeye. Muganga nyine azaza nawe wazi. Hari ikibazo se? Ntabwo ushaka gukuramo ikirego? Ntabwo ushaka gukuramo ikirego? Nongera agatangaje. Uwanze kubwira umwavoka wawe ngo akuremo ikirego? Vumiriya warabyanze? Isabelle, ushaka kunyisha? Nshaka kwica. Utekereza ko ibi bintu ari ibintu by'imikino? Utekereza ko ndi kuburaga? Vumiriya, ndakwica kandi ndakwicira n'ibiganza byanjye ibi. Ndakwica ku buryo n'umuramo wawe ntawe usigira ubona, kandi ndakwicira mu hano kugira ngo urebe yuko agiye nta n'ikibazo ufitanye. Urahitamo ubuzima bwawe cyangwa uhitamo gukuramo ikirego? Uri muranyumva? Ese koko nagukorera iki? Koko nagukorera iki ku buryo wanyica gutya? Isabelle, ko nakureka. Wakuramo ikirego ukareba ko ntakureka. Hari ikindi kintu nkeneye? Kuramo ikirego, uhamagara umufuna muto w'umwavoka wawe akuramo ikirego mu rubanza. Ese ko yabyanze uragira ngo ni iki koko? Yabyanze he? Ese ntabwo yavugaga. Vumiriya, uragira ngo nkwice isaha zitaragera? Nzamurira uburakari bwanjye kugeza izi saha. Njyewe nzakwicira n'ibiganza byanjye. Ndimo ndakwinginga, uyu munsi cyangwa iri joro burajya gucya mu gitondo, njye nakwiciye kuko narakwinginze igihe kirekire. Urashobora gukuramo ikirego cyangwa umukize ubuzima bwawe. Nuko njyewe ntabwo ndabyanze. Uri kumura akagari, umwe urabihakana ubundi ukabyemera. Ntabwo wabyanze. Byose njyewe mbabarira, ntabwo nabyanze. Icyo umutegeka uragikora cyangwa uje kunyinisha? Vumiriya, nta mikino mfitanye nawe. Habe n'imana gatoya. Niba ukunda ubuzima bwawe, ushaka kuzabona upfa, cyangwa ushaka kuzabona urera umwana wawe akura, kuramo ikirego cyangwa umukino umwana wawe ari uruhinja kubona umurambo. Steven, ngiye gushaka telefone. Uraramuka utabikoze, Vumiriya, uraramuka urongeye kunyinisha, ubwo wongera kwicira.
kandi ntugire ngo ari imikino wabwiye ko nta mikino ufitanye nawe bari iminsi umaze mu hano ntutekereze ngo ndimo ndakinana nawe uri tayari urabikora sindi gukinana nawe ndagarukamo ahangaha nje kugira ngo ibintu tubirangize ibi ni bibiri gukuramo ikirego cyawe Yes Marcel. Oya nohereje Kariyopi wa murumuna wa Viateur nyine kugira ngo kamumpere. Oya ntacyo. Ni muzima rwose ndamwizeye. Oya nangira ndakuvugisha. Sawa sawa turavugana nari. Sinzi ndashaka kuvura niba ari umuntu uvugira muri bari biki ni inkoko zirimo